mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahereza umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo mujye mundamukanya mu ndamukanyo nziza zabera, no gusuzanya mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ugasanga iryo zina ryabatuye abantu benshi, iryo zina ryagiye rizura abantu, iryo zina ryagiye rikiza abantu indwara, iryo zina ryagiye rikura abantu mu bushomeri, iryo zina ryagiye ribatura abantu mu nzoga, mu bubari. Iryo zina niryo nubaha cyane, iryo zina ndaryubaha cyane, kubera ko iryo zina uburyo ndyubahamo ryankuye ahantu hakomeye cyane, rinkura mu ivata, rinkura mu byaha, rinkura ahantu hakomeye cyane, aho nakagombye kuba narikuye, aho ababyeyi banjye batagaragaye, aho ababyeyi bawe nawe batagaragaye. Hari aho Imana yagiye gukura, aho ababyeyi bawe batigeze bakurera kugeza igihe ushakiye, hari aho Imana yagiye gukura. Abantu benshi muri iki gihe barimo baribagirwa aho Imana yagiye ibakura. Kubera ko ibagirwa ahantu Imana yagiye gukura, nshuti, ntabwo ukwiriye kwibagirwa aho Imana yagiye gukura. Imana yagiye gukura ahantu hakomeye, aho hantu hakomeye rero Imana yagiye gukura ukwiriye kuhahereza agaciro, ukibuka agaciro k'Imana kaho Imana yagiye gukura mu izina rya Yesu Kristo. Ngewe rero urari imbere nitwa Safari Gerard, nkaba ndi umukozi w'Imana muri El Shaddai. Imana iduhana umugisha kandi Imana ibashe kutugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma tujye kuganira amagambo y'Imana. Amagambo y'Imana ni meza cyane kuko ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana ni ubugingo, ijambo ry'Imana ni umutsima w'ubugingo ubasha kutugeza aho tutatekerezaga. Mwene data, uyu munsi rero Imana ishobora kugukura ahantu utatekerezaga. Ugasanga Imana irimo iragukura ahantu utatekerezaga, ugasanga Imana irimo iragukura aho hantu mu bushomeri, ugasanga Imana irimo iragukura aho hantu mu bukode. Ibyo ni ibintu twagiye tureba. Ugasanga Imana irimo iragukuraho credit. Ibyo ni ibintu twagiye tureba. Ibyo ni ibintu umva mwene data, ibyo ni ibintu Imana yagiye, ni ukuvuga ngo icyo ni ikintu gikomeye cyane. Nigeze gukodesha w'inzu, maze gukodesha w'inzu mara umwaka umwe, Imana irimo kumbwira ngo nje kukwishurira. Nasamuka umusozi, Imana ikavuga ngo nje kukwishurira. Ariko hari abawuterera uyu munsi wa none bakibwira ko Imana ibasubiza uwo munsi. Oya, ntabwo ari uko byakagombye kugenda. Ni ukuvuga ngo Imana yacu niyo kwiringirwa. Yabikora itabikora igomba kuba Imana ku buzima bwawe. Yabikora itabikora igomba kuba Imana, igomba kwitwa Imana, igomba gukomeza kugira agaciro ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma rero amazina yanjye yarayo ngayo. Imana ibahereza umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riri muri Yohana ibice 15 umurongo wa 7. Yohana ibice 15 umurongo wa 7. Haratubwira ngo iki? Haratubwira ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe. Nimuguma muri nge, niko Bibiliya irimo kutubwira ngo nimuguma muri yo, nimuguma mu Mana. Bantu benshi bamaze gutera Imana umugongo, bantu benshi bamaze kuva mu by'Imana, bantu benshi ntibagishaka kumva ubusharire. Ni ukuvuga ngo ibintu by'Imana byamaze kubabihira, ibintu by'Imana byarababihiye, ibintu by'Imana. Abantu ntabwo bagishaka kumva ijambo ry'Imana, abantu ntibagishaka kumva icyo Imana ivugana nawe. Mwene data, ndakwifuriza kugira ngo uyu munsi wa none uzamure kwizera ku buzima bwawe, uzamure ineza y'ubuzima, uzamure ineza y'Imana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwifuriza uyu munsi wa none kugira ngo ineza y'Imana ikugaragareho. Ndakwifuriza uyu munsi wa none kugira ngo ineza y'Imana ize ku buzima bwawe. Ngo nimuguma mu Mana, ntabwo yavuze ngo nimubishingukamo, ntabwo yavuze ngo nimuva ku Mana. Ntabwo ijambo ry'Imana ntabwo ririmo kutubwira ngo ritwitwara uko tubonye tukava ku Mana. Mwebwe murakuze abo ndimo kubwira. Icyo Imana yanga murakizi, n'icyo Imana ikunda murakizi. Ariko usanga umuntu muri iyi minsi, usanga abantu bariho kugira gute, abantu bariho baratendebuka, abantu barimo barava mu byizerwa, abantu barimo barata imihamagaro yabo. Abantu ni ukuvuga ngo nimba utaye umuhamagaro wawe, ntabwo wigeze uhamagarwa. Ukwiriye guhagarara mu muhamagaro wawe. Byaba ari byiza, byaba ari bibi, ugahagarara mu muhamagaro wawe. Hari ibintu rero Satani yagiye aducukisha mu buryo bukomeye cyane, ugasanga abantu benshi bariho baracumuzwa n'amasezerano. Mani mbabarire gucumuzwa n'amasezerano, Mani mbabarire gucumuzwa n'amasezerano. Ese reka manze nkubwire, amasezerano imaze ijya kuyaguha wayifashe mu ijosi.
amasezerano imana ijya kuyaguha wayaguze miliyoni zingahe? Amasezerano uko imana yayaguhaye yakwishimiye, ni nako izayasohoza yakwishimiye. Ntabwo izayasohoza warambaraye, ntabwo izayasohoza wavuye mu byayo, ntabwo izayasohoza wamaze kwitera umugongo. Ibyo ngibyo ntabwo bikunda. Niyo mpamvu hano Bibiliya irimo kutubwira ngo nimuguma muri nge, nimuguma mu Mana. Iyo Mana yaguhamagaye, iyo Mana yaguhaye akagakiza, iyo Mana yemeye ko ugira ibyo uhombwa kubwo kuyunguka. Uko hari benshi cyane bagiye bahomba ibintu byinshi cyane, bagahomba ibintu byinshi cyane kubwo kuronka Kristo, bagahomba ibintu bitandukanye kubwo kuronka Kristo. Bamwe bagahomba akazi kubwo kuronka Kristo, abandi bagahomba imibereho bari babayemo kubwo kuronka Kristo. Bene data, ibi ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeye. Kera nkiri mu isi, niyo mpamvu nge kubwanjye njya numva ntashobora kugira gute, ntashobora gusubira mu isi, kuko mu isi nta keza kariyo, mu isi nta kintu na kimwe kiriyo. Mu isi hari iraha ry'umwanya mutoya, ariko ugasanga iryo raha ry'umwanya mutoya ribashije gute, iryo raha ry'umwanya muto ugasanga uribayemo umwanya muto, undi mwanya ugasanga ubayeho mu mubabaro. Kuko Satani agira ikintu cyitwa kuresha. Satani araresha, akakurehesha akantu. Uyu munsi none ugakora icyaha ukakibonamo amafaranga, ejo ugakora icyaha ukakibonamo imodoka, ejo ugakora icyaha ukakibonamo inzu, ariko mukibagirwa yuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko ibihembo byo gukiranuka ni ubugingo buhoraho. Ngaho rero Uwiteka ashize inzira ebyiri imbere yawe, hitamo iyo ugomba gucamo. Nta muntu uzaguhitiramo, ntabwo Imana iforosa, ntabwo Imana ashize inzira ebyiri imbere yawe, iguhereza n'ubwenge bwo kugira gute, bwo gutekereza kugira ngo ubashe guca muri izo nzira ebyiri ziri imbere yawe. Hari inzira ya Satani, ariyo nzira y'irimbukiro n'urupfu, hari n'inzira y'Imana, ariyo nzira y'ubugingo. Ni wowe ukwiriye kwihitiramo. Usanga abantu benshi bari mu ntege nkeya, Imana inshoboze, Imana inshoboze kujya mbyuka nkasenga, ntabwo uzi ikigeragezo ufite. Imana inshoboze kujya nkora amasengesho, ntabwo uzi ikigeragezo ufite. Imana inshoboze ngewe gusenga amasengesho y'iminsi 2 bijya binanira. Impamvu bikunanira nuko iyo Satani aba arimo kubona ko nukora ayo masengesho y'iminsi 2 uri buze kuza kugira gute, uri buze kuza kumutsinda. Ariko usanga rimwe na rimwe tutabasha kugira gute, tutabasha kumva. Usanga rimwe na rimwe tutabasha kugira ngo tuneshe icyo kintu Satani abasha kugira ngo dutsindishe. Bantu benshi barashariye, imitima y'abantu yamaze kuba ngiye Al-Shabaab imbere y'Imana. Usanga rero bamwe barimo bivumbura bati na oya ngo ntabwo ngo jewe ngo gusenga ngo ndabiretse ngo kuko ngo ntacyo nigeze mbibonamo. Wagiye ukurikiye imitsima, ntabwo wagiye gushaka Imana, ahubwo wagiye ukurikira imitsima. Wagiye ku Mana ushaka imitsima, ntabwo wagiye ku Mana ugiye gukizwa, ntabwo wagiye ku Mana ugiye gushaka ubugingo, ntabwo wagiye ku Mana ugiye gushaka Imana ifite ya mitsima, ahubwo wagiye ureba iki, wagiye ureba imitsima. Ntabwo rero ukwiriye gushaka imitsima, shaka Yesu, shaka nyiri imitsima. Uwo ngo nubora nyiri imitsima uzajya ubona ikwiteretse imbere gusa. Kubera iki? Kuko nyiri imitsima iyo wamushatse, nukuvuga ngo iyo wamushatse uramubona. Ni nkuko wajya gushaka boss ugaca ku mukozi wo mu rugo, ntabwo umubona neza. Umukozi wo mu rugo ashobora kukubwira ati ntaho hari kandi ari mu nzu. Umukozi wo mu rugo ashobora kukubwira ati, akakubwira ati yambwiye gutya na gutya kandi boss ari atigeze abimubwira. Ariko iyo wishakiye boss ukamugeraho, utaha umutima wawe unezerewe, cyangwa se utaha umutima wawe unyuzwe kuko wavuganye n'uwo washakaga. Rero abantu benshi bariho baravugana n'abantu, abantu benshi bacumujwe n'abakozi b'Imana, abantu benshi bacumujwe n'abantu. Ntabwo navuga ngo ngabo n'abakozi b'Imana, hari abihamagaye bavuga ngo Imana iravuze itavuze. Hari n'ababishakiramo imigati. Ibi ngibi gukorera Imana, ugasanga abantu benshi bariho baragira gute, abantu bariho barabishakiramo imigati, abantu bariho barabishakiramo imigati, abantu bariho barashaka, abantu niho bariho gushakira amaramuko, abantu niho bariho kumva ko mu gukorera Imana ntabwo babanje guca ku ikosi ngo bumve uko bimera. Ugasanga ntabwo wigeze urya biswi, ntabwo wigeze urya biswi ngo urya biswi n'ubushera, ntabwo wigeze urya amandazi n'ubushera, kandi usenga Imana ikubwira ngo izakugirira neza.
ugafungurira ku amasengesho y'iminsi 3, ugafungurira kuri kawunga n'ubushera, ugafungurira kuri indazi n'ubushera. Umva banze mubwire, cekinga neza, uhagarare neza, urebe koko nimba umuhamagaro w'Imana Imana yaguhamagayemo ari uhagazemo neza mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ngibyo nibyo shaka kugira ngo umenye nimba neza, umekinge neza nimba ari byo koko. Reka dusome ijambo ry'Imana. Hano ijambo ry'Imana yavuga ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri nge. Niko Bibiri tubwira ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwebwe. Bibiri atubwira ngo ni munsabe icyo mushaka, ngo ni munsabe icyo mushaka. Niko Bibiri tubwira ngo icyo mushaka cyose muzagihabwa. Iri ni ijambo ry'Imana mwene data. Iri jambo ry'Imana rero ndimo gukubwira aka kanya, iri niyo rizakubatura. Iri jambo Bibiri iratubwira ngo Imana irinda ijambo ryayo kurusha ibindi byose. Ijuru ryavaho rikazingwa, inyanja zakama zikavaho, abantu bagapfa bakarangira, amazi akarimbuka akavaho, ariko ikintu cyitwa ijambo yahozeho kuva kera. Ikintu cyitwa ijambo ryahumetswe n'Imana, icyitwa ijambo cyahumetswe n'Imana cyangwa se cyavuzwe n'Imana, icyo ngicyo ntabwo kizavaho mwene data. Naho wagira gute, icyo ngicyo ntabwo kizavaho. Nawe isi yazingwa, ijambo ntabwo rishobora kuvaho. Nawe isi yakurwaho ikazingwa nk'umukeka, ntabwo ijambo ry'Imana rishobora kuvaho. Niyo mpamvu itubwira ngo irinde ijambo ryayo kurusha ibindi bintu byose bibaho. Ijambo rikongera rikatubwira ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi bintu byose bibaho. Rinda umutima wawe kurusha ibindi bintu byose bibaho. Umutima niwo ucumura, umutima niwo utuma dusabana n'Imana, umutima niwo utuma tugenda tugirana ubusabane n'Imana. Uyu mutima niwo utuma Imana itwishimira. Uyu mutima uyu nguyu dutunze nicyo kintu Imana ireba ikareba ikavuga uti ndakwishimiye mwana wanjye. Mpamvu Imana yishimiraga umutima wa Dawidi n'ukubera iki? Suko Dawidi yari intungane 100%, suko Dawidi nta byaha yagiraga. Dawidi yari ari umunyabyaha cyane, ahubwo bantu baramurebaga bakamubona nk'umunyabyaha, ariko Imana yamureba ikamureba nk'umuntu yishimira. Impamvu ni iki? Ntabwo yatindaga mu cyaha. None wowe utinze ku bantu bakuvuga, bareke bakuvuge. Utinze ku barozi, bareke. Uratinda ku barozi, abarozi urabatindaho gute? Tindana n'Imana yaguhamagaye, utindana n'Imana yagushizeho uburinzi, utindana n'Imana yaguhaye uwo mwuka urimo guhumeka aka kanya. Hari abari se yashika barimo za bomboni, hari abari za Faisal barimo za bomboni, hari abari mu bitaro byiza za Burayi iyo ngiyo barimo za bomboni, ariko wowe cyari muzima. Ariko wowe nturagera no muri rwa mubare w'abantu banduye COVID, banduye corona 10, ira corona. Ntabwo uri muri uwo mubare. Nimba utari muri uwo mubare rero w'abantu banduye iriya ndwara, menya ko Imana igufiteho umugambi ukomeye cyane. Ariko abantu muri iyi minsi bagendeye ku bahanuzi cyane, bagendera ku buhanuzi ngo Imana yaravuze. Icyo nicyo kibakuye mu nzira. Ntabwo ari mukwiye kuva mu nzira, nta nubwo mukwiye kureba ibyabo bahanuzi bavuze. Reka maze kumubwira mwene data, ikintu cyitwa ubuhanuzi mujye mucyitondera. Imusono n'Imana ishobora kukunyura mu muhanuzi, muzakoresha amafuta abahanuzi. Ufite ideni, aho kugira ngo ugende urebe Imana, ugiye gutega amatwi umuhanuzi. Aho kugira ngo ugende ubanze usenge, ubwire Imana, ushakishe Imana ku kibazo ufite, ugiye hehe? Ugiye kuri wa muhanuzi. Wirengagije Imana wakagombye kujya kureba, ubanje umuhanuzi imbere ngo wumve icyo umuhanuzi ari buze kuza kukubwira. No, suko nguko bimeze. Banza Imana imbere, umuhanuzi aze nyuma. Nanjye ndimo kubabwira uko, nanjye ndimo urimo kubabwira ibyo ngibyo, nanjye ndi umuhanuzi, ariko ntabwo nkunda amafuti. Usanga abantu benshi arimo arasenga, ashize imbere banki igiye kumutereza. Ugasanga umuntu arimo arasenga, ashize imbere ubusiribateri cyane. Ugasanga urimo urasenga, ushize imbere ubushomeri cyane. Ugasanga urimo urasenga, ugashira imbere abantu bakwanze, imiryango yakwanze. Ugasanga urimo urasenga, ushize ikibazo imbere, aho ugira ngo ushire Imana imbere, ibyo ngibyo bize nyuma. Bibiri iratubwira ngo
nimushakane Imana umwete, ngo nimubanze munshakane umwete. Gushakana Imana umwete, iyo ushakanye Imana umwete urayibona. Iyo ushakanye Imana umwete irakwigaragariza. Iyo ushakanye Imana umwete usanga ari ibintu byoroha cyane mu masengesho yawe, n'Imana ikagusubiza bikoroha cyane ku buzima bwawe. Kubera iki? Kubera ko washakanye Imana umwete. Icyo nicyo kintu cyiza. Shakana Imana umwete mwene data. Ushakane Imana umwete, Imana izakugirira neza, Imana izabana nawe, Imana izagendana nawe mu izina rya Yesu Kristo. Aka kanya ndimo kuvuga aya magambo, hari umuntu Imana irimo gukiza ibibyimba mu nda. Hari umuntu Imana irimo gukiza ibibyimba mu nda. Mu nda arwaye ibibyimba mu nda. Azashima Imana ukimara kubona ubutumwa bwiza ahangaha kuri iyi video. Imana igukize ubwo burwayi bwo mu nda, ibyo bibyimba byo mu nda, Imana irabiyongesha umunsi wa none mu izina rya Yesu Kristo. Kera rero nigeze kujya muntuze mu kabari, nyine umupagani. Ndagenda njya mu kabari, ngeze mu kabari muriramo n'umukobwa mwiza cyane, yari afite imisatsi igera mu mugongo, mwiza rwose w'inzobe, kuko nakundaga inzobe kuva kera. Nta mukobwa w'igikarangira ngo nigeze nkundana nawe. Ariko nkiri mu isi icyo gihe nari nasinze, ariko ntabwo nari nasinze cyane ku buryo nari nabuze ubwenge, ahubwo nari nasinze mu mutwe wanjye. uwo munsi handimo ikintu cyitwa igitekerezo cyo kujya gusambana. Njya mu kabari, nicara mu kabari, ntegereza abakobwa bose barimo kugendamo aho ngaho, ndabitegereza, mbona nta n'umwe ndimo kubonamo. Ariko hinjira umuntu. Bene data, impamvu ngiye kukubwira iki kintu ni uko hari icyo Imana yakurinze. Imana yakurinze impanuka kugira ngo uyibere umusaruro. Imana yakurinze uburwayi ikubera umusaruro kugira ngo uyibere umusaruro. Imana yakurinze abarozi, we baroze na n'ubu baracyumva ibisigisigi mu nda. Imana impamvu yakurinze na n'ubu ikaba itaremeye kupfa. Hari icyo Imana yagusigarije. Icyo Imana yagusigarije rero tekereza nimba ugihagazemo neza. Icyo Imana yagusigarije tekereza nimba ugihagazemo nk'uko Imana ibishaka. Icyo Imana yagusigarije urakizi neza koko? Ese ugihereza agaciro? Njya mu kabari ndicaramo, naka inzoga ya mbere ndanywa, naka ya kabiri ndanywa, naka ya gatatu, kuko nari mfite target yo kumva ko ngomba kugira gute, ngomba gutahana umuntu nkajya gusambana. Hazo umuntu yari umukobwa mwiza cyane ariko arangije araza. Amaze kuza ndamurembuza ati ngwino hano. Araza anyicara iruhande, ndamubwira ati se wakwicaye n'aha ngaho ukagira icyo unywa, ko nta kibazo, ko n'ubundi uribuze kuza, mba nta wundi muntu muri kumwe, reka twicarane dusangire nta kibazo. Nicyo gihumbi ruje kunywera aha ngaha kibike, uzakigura isukari ejo. Bantu banywa inzoga rero bagira ubuntu bwinshi cyane. Turicara tumbona arankundiye pe, ariko kubera ko Imana yari imfiteho umugambi ntabwo yemeye ko iryo joro mpfa. Njyewe nibwiye ko nicaranye n'umuntu, naramureba nkabona ari umuntu koko, kandi umuntu neza rwose, nkabona ari umukobwa mwiza. Nubwo bwa mbere nari mbonye umukobwa mwiza ahari ngira ngo. Ariko uwo muntu ntabwo nari nzi ko ari igini, ntabwo nari nzi ko ari babakobwa b'amajini babandi ngira ngo bagendagenda. Turanyweye, twatse icyo kurya turariye, cyo kunywa turanyweye. Arangije arambwira ati mbere yuko dutaha ndashaka kujya gutwara utuntu twanjye mu Giporoso. Nari mfite imodoka, bamushize mu modoka. Icyo gihe hariya muri gare y'i Remera habagamo iriya gare yari iriho porotaye, yarafungwaga batarakuraho iriya miryango, bataranahavugurura, cyari kiri igipangu gusa ariko imodoka ziparikamo. Hanyuma icyo gihe arambwira ngo tujyane, hanyuma ntwara ako kantu ngo nagashyize hariya ahantu haparika mu modoka muri gare. Hanyuma iyo gare yagombaga kujya gufatamo ako kantu. Turagenda, tumaze kugera muri iyo gare, ntabwo njyewe ninjiyemo kuko hari hamaze gufungwa. Byari bigeze nko mu masaha saa munane z'ijoro.
bimaze kugera muri iyo saha ya saa 8 nibwo twagiye tuva mu kabari, mushyira mu modoka turagenda. Tugeze aho ngaho muri iyo gare, ngiye parika hanze, avamo ariko naparitse uruhande rwa porotaye. Aragenda ahagarara kuri porotaye umwanya mutoya, arangije arasunika, mbona arinjiye. Noneho hashize nk'isaha nicaye mu modoka mutegereje, ndavuga nibyo byose uyu muntu bashobora kuba bamunigiyemo hariya. Ngenda ngiye gukora kuri porotaye, mbona porotaye irafunze. Noneho iyo porotaye ndakomanga, nyimara gukomanga kuri iyo porotaye haba hafunguye umuzamu. Umuzamu arambwira ati se urajya he muri aya masaha ko ahangaha bafunze ko nta muntu wemereye kugenda? Ndavuga ati ariko hari umukobwa winjiyemo ahangaha waroje gutwara ngo ibintu yashizemo hano, hanyuma akagera gute akaza tugasubirayo tugataha. Arambwira ati nta mukobwa wigeze winjiramo hano, aya masaha iyi gare nta ibifunze, nta nubwo byemeye ko hari umuntu ugomba kwinjiramo ahangaha muri iyi gare. Nagize ndavuga ariko winjira injije. Arambwira ati none hinjira umunyereke. Ndinjira, nzengurukamo aho ngaho umuntu ndamubura. Hanyuma abonye maze gutuza nibwo yicaye arambwira ati ubaye umuntu ugera uri nk'uwa gatandatu mu minsi itambutse yose, uri umuntu wa gatandatu uje kumbaza iby'umukobwa winjiramo hano. Hari n'abandi bagiye binjiramo hano bambaza uwo mukobwa, ariko dore ngeweho ndara ngaho, ndara uruhande rwa porotaye, nta muntu, kandi mba nafunze nashizemo ingufuri. Ntiwumvishe gukingurira se ukomanga? Ndavuga ati none uwo muntu ntakinguriye ngo yinjire, akaza asunika umuryango akinjira, ntabwo hari ko hari yafunze. None se uwo muntu dore uri umugabo wa gatandatu ugeze ahangaha urimo kumbaza icyo kintu cy'uwo mukobwa. Rero uwo mukobwa ntabwo ari umukobwa, ni ijini, kuko nahangaha hari kwepera abantu buri munsi. Uri umuntu wa gatandatu rero uje akagusiga aha hanze, nyuma hari n'abandi bakomanga nkabihorera simbafungure kubera ko nzi ko ari ikibazo cy'iki bari bumbaze ikibazo cy'ubu, kandi amasaha baramwe na aya masaha ya saa 8 nicyo gihagera gute, nicyo abantu baza gukomanga ahangaha bambaza icyo kintu. Rero natwaje gusanga ari iki, ari umukobwa w'ijini winjiramo ahangaha, ugasanga yamasita abantu akabasiga. Rero bene data reka maze mbabwire, abantu benshi rero hari uburyo Imana irinda abantu ikakurinda kubera impamvu. Nawe hari impamvu Imana yakurinze ikakurinda kubera impamvu. Hari impamvu Imana yaguhagazeho kubera wari ugiye gupfa ukagaruka. Bakubaza uri kwiseta, ugasanga uvuye kwiseta ubaye muzima. Bagize gute, bagukoreye operation ukava mu bitaro ukagenda uri muzima. Izo zose ni impamvu z'Imana. Izo zose ni ikimani gute, ni ikimani gushaka, ni ikimani ishaka kugukorera. Ni neza y'Imana iri ku buzima bwawe. Ariko abantu benshi birengagije neza y'Imana. Abantu benshi ntabwo bagishaka kwima, ntabwo bagishaka kumva ikimana irimo kubabwira, ahubwo bashaka kugira ngo bagende uko bo barimo kwibwira. Nugenda uko urimo kwibwira ntabwo uzasobanukirwa nshuti. Niki jambo hagari yatubwiraga ngo nuguma muri nge n'amagambo y'Imana akaguma muri wowe, ntabwo uzasambana. Nuguma mu Mana ntabwo uzakena. Nuguma mu Mana bamwe bazarira, wowe ntabwo uzarira. Bamwe bazaboroga, ariko wowe ntabwo uzaboroga. Bamwe bazabura babo, ariko wowe ntabwo uzabura abawe. Imana ibahereze umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Hano tugiye rero muri Timoteyo ibice 6 umurongo wa 6 aravuga ngo ngwicyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no gukiranuka no kugira umutima unyuzwe. Ngo kubaha Imana iyo gufatanije no kugira ngo umutima unyuzwe. Kubaha Imana iyo gufatanijwe no kugira umutima unyuzwe, ngo kuvamo inyungu nyinshi cyane. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Bantu benshi ntabwo bacyubaha Imana. Bantu benshi ntabwo niba ari ugutinda imbere y'Imana, niba ari ukuvuka abantu basenga, niba ari ugutinda mu masengesho cyane. Ndimo ndababwira bene data, abantu bamaze kuba nk'ibyihebe ni ukuri kw'Imana. Bantu bagakora ibyaha bakajya mu rusengero, bantu bagakiranirwa bakajya mu rusengero, ugasanga nta kibazo bibabwiye.
ugasanga nta mutima ubacira urubanza uri ku buzima bwabo. uko ni ukumenyera Imana. kandi ahanini umenye ko iyo umenyereye Imana cyane ukayimenyera cyane, warabashije kuyimenya ugasubira inyuma ukongera ukayimenyera. umva nkubwire mwene data, Bibiliya iratubwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. niko Bibiliya itubwira ngo kubaha Imana, ngo iyo gufatanyije n'umutima unyuzwe, ngo kuvamo ibyiza. ni ukuvuga ngo igisubizo cy'Imana, ngo iyo wubashye Imana, Bibiliya iratubwira ngo kubaha Imana, ngo iyo wubashye Imana ngo birayinezeza cyane. kandi iyo Imana yanezerewe ntabwo ishobora kukugirira neza, ntabwo ishobora kukugirira nabi, ikugirira neza. iyo wanejeje umutima w'Imana, iyo wakoze ku mutima w'Imana, uwukoraho gute no ku mutima w'Imana, ni hahandi inzara ikwica ugakomeza ukayiba imbere bikayinezeza. ibyo ngibyo ni hahandi ubura amafaranga ukayikomeza ukayiguma imbere, ibyo birayinezeza. noneho iyo biyinejeje iravubura ikazana ikaguhereza, ikakuzanira ibikona bikakugaburira, ikagufukurira akariba ugomba kuvomaho katazarangira. mwene data rero, mureke twubaha Imana, mureke tugendane n'Imana. ngo kubaha Imana iyo gufatanyije, ngo iyo gufatanyije kubaha Imana, icyakora kubaha Imana iyo gufatanijwe n'umutima unyuzwe. bantu benshi ntabwo banyurwa nuko Imana yabagize. abantu benshi ngaho mbwira, uri umurokore uracyacumuzwa. ibi bintu nkunze kubivuga cyane, uracyacumuzwa nuko Imana yakuremye. ngaho mbwira, uzajya mu ijoro ryande? uri umurokore, ntabwo wera imbuto ngo uzerere umugabo wawe, ese uzajya mu ijoro ryande? uri umurokore, uri umugabo, uracyafite ikintu cyitwa kamere mu rugo, ese urajya mu ijoro ryande? uri umurokore, uracyari kuvuga ugomba kujya usenga uko wumva ushatse. ntabwo ugishaka gusenga uko Imana ishaka, ahubwo wowe ushaka kugira ngo usenge uko wowe wumva ushaka. uratekereza uri mu kujya mu yihe nzira? umutima unyuzwe ni ukunyurwa ko Imana yakugize, apana kwifuza ngo ugire umusatsi wa mugenzi wawe, wifuze ngo inzu, ngo wifuze ngo kubaho nk'uko mugenzi wawe abayeho. oya, ntabwo abantu bose bahamagawe kimwe. umutima unyuzwe, ngo kubaha Imana, ngo kukagerekwaho kugira umutima unyuzwe. bantu ntabwo bakigira umutima unyuzwe, bantu bikoreye amashari. ntawe ukifuriza undi ibyiza bye kuri mugenzi wiwe, ntawe ugishaka kugira ngo mugenzi wiwe uyu musore none urabona mugenzi wawe yaguze imodoka, ugatangira ugaperereza yayikuye hehe, mbese byagenze bite, ese reba ibyawe, kiranuka ureba ibyawe, ureba ngo ushaka kurya ifiriti za buri munsi nka runaka. oya, uzi wazikura. ashobora kuba zirya ari kondisiyo, ashobora kurya izo nyama buri munsi ari kondisiyo z'abadayimoni. ubu se ntababirirwa bayora amafaranga hano hanze, ariko bwakwira ugasanga ntaraye mu nzu, ugasanga araye muri salo, yegamye muri salo, afite igitanda cyiza. yes, cyane rwose kondisiyo. rero ugasanga burimo ndashaka kubona runaka urabizi ukuntu abayeho, ndashaka gutungira imodoka ngiye, iriya aho yayikuye urahazi. kora, usaba Imana, ibiganza byawe bikiranuke, bikurwemo umuvumo, hanyuma urebe ko Imana itakugirira neza, urebe ko Imana itakuneshereza, urebe ko Imana itabana nawe, urebe ko Imana itagufungurira imigisha, urebe ko Imana itakugirira neza, urebe kwiranuka, ukiranuke ugatora ku kanini, urebe ko Imana itakugirira neza. bene data, bantu benshi barimo barasubira inyuma, bantu benshi barimo barivugurura, agakiza bagiyemo ugasanga bariho barivuguruza kugira ntibongere agakiza ntibagakomeze, ibibazo bigabakura mu gakiza. garukiraho ngaho nshuti, mu izina rya Yesu Kristo. kuko kubaha Imana, icyakora kuko kubaha Imana tugiye muri iyo gufatanyije no mutima unyuzwe, kuzana ibyiza ku buzima bwawe. Imana ibana nawe, Imana ikugirira neza, Imana iraguteturura, Imana igukuraho buri kintu cyose kitabaga ari cyiza ku buzima bwawe. tugiye muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 6. aho ngaho niho tugiye gusezereza. haratubwira ngo ariko rero asabe yizeye, ariko rero asabe yizeye,
ari ntacyo ashidikanya. Ni nko kuvuga ngo usaba yizeye ari ntacyo ashidikanya. Kuraho gushidikanya, reka gushidikanya mwene data. Bantu benshi bariho barasengana gushidikanya. Imana izabikora, niyo yavuze. Ibyo byuzuye mu mitima yanyu muri iyi minsi, se niyo yavuze. Ese niyo ijya kuvuga kandi natangiye mpubwira, ijya kuvuga wifashe watanze miliyoni zingahe? Ijya kuvuga, ijya kukubwira watanze miliyoni zingahe? Cyokora wenda umuntu ukwiriye kuvuga ni wundi wavuze wundi bohesha bakamubwira tuzana ibihumbi 100. Urabona iki niki yagitegereza ntakibone. Uwo ngo wenda we birumvikana, ariko barakwibye. Wihangane, wikwijujuta. Haraho bibye imbuto zawe wazibibye kukara, wazibibye mu mahwa, ntabwo wazibibye hano zigomba kubibwa. No gusenga mujye musengana ubwenge kandi murebe mushishoze. Nimba mutanerekwa ariko Imana yabahaye ubwenge, Imana ivugira muri mwebwe, ahubwo mwirengagije ijwi ry'Imana rivugira muri mwebwe. Mwene data, reka uyu munsi wa none, uyu munsi wihane, kandi aho warucitse intege ugarukira aho ngaho, Imana ikugarukeho, Imana ikugirire neza. Jambo ry'Imana ryatubwira ganga rikatubwira riti ariko rero ngo asabe yizeye ari ntacyo ashidikanya, kuko ushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja. Umuntu ushidikanya, umuntu usaba ashidikanya, ariko Mana ngo nanjye Imana yazangirira neza, ngo Mana ngo wazampa umwana ngo n'imyaka ngezemo, ngo kuko ngo iyi mariage nzayikora. Aho ngaho urimo urashidikanya. Iyo ugishidikanya rero ntabwo Imana igaragara ku buzima bwawe. Iyo ugishidikanya ntabwo ineza y'Imana igaragara. Iyo ugishidikanya ntabwo Imana ntabwo Imana ishobora kwigaragaza uko irimo gushidikanya. Imana ikeneye gukorera bene data. Dukwiriye kugira gute? Dukwiriye kwizera Imana, tukavanaho urwo rujijo, tukavanaho icyo kintu, tukavanaho ayo majwi atwongorera ntacyo akumariye. Aya majwi akongorera ntacyo yigeze akugezaho. Reka rero kumva ayo majwi yahungire kure, ayo majwi ikongera kuyumva, kuko nta majwi ashaka kugira ngo utabasha kubona ineza y'Imana, utabasha kubona gukora kw'Imana, utabasha kubona ineza ku buzima bw'Imana bwawe. Abantu benshi muri iyi minsi abantu bishwe no kwitotomba. Mwene data, kuraho kwitotomba, ushiraho kwizera. Imana yavuganye nawe, ntabwo ahantu yigeze ijya. Uyu munsi wa none abantu bafite ubwoba bw'iyi ndwara ihari, kuko abantu bagomba ugasanga abantu gusenga babiretse, ugasanga gukorera Imana nk'uko wakoreraga Imana urabiretse. Imana irimo irakurebera muri ibi bibazo. Ntabwo umva ibi bibazo turimo ngo ntabwo ari byo gutwica. Bibiliya iratubwira ngo muri Yobu haratubwira ngo izi byo ndimo gucamo, izi byo urimo gucamo, ngo izi iyo ngiyo iriya Mana iri hariya hejuru, izi byo urimo gucamo, izi ako gahinda kawe ufite, izi ayo marira urarurira, izi ibyo bibazo wenda uhura nabyo, izi ubwo bushomeri bwawe, izi ubwo busiribateri bwawe, izi ubwo burwayi bwawe, izi kukwangwa n'abavandimwe. Ibi hari ibizi, hari irimo kubireba iri hariya hejuru. Ngo numara guca muri icyo kigeragezo, niko Bibiliya itubwira, ngo nimara guca muri icyo kigeragezo ngo nzavamo meze nk'izahabu. Biragatsindwa n'Imana kuba mu kigeragezo noneho ukavamo winjira mu kindi n'Imana itarimo kukubona. Kuva mumeze nk'izababu nukuvuga ngo mu kigeragezo hari ibyo uzaba wamaze kwigiramo, ku buryo Imana ninagusubiza utazongera gusubira mu ntuzo, utazongera gusubira mu kigeragezo nk'icyo wari urimo, kugira ngo utazongera gusubira mu byaha. Imana nigukura mu byaha wari urimo. Hari uburyo wakora, hari uburyo wabivangagamo, ugasenga ugakora n'ibyaha, ugasenga ukanakiranirwa, ugasenga ugasanga ntushaka kubikora nk'uko Imana ibishaka. Ariko icyo ndimo gukubwira uyu munsi wa none, fata icyemezo ku buzima bwawe. Fata icyemezo uve mu isi. Reka kuraranganya amaso mu isi. Yatunga Imana izakugirira neza, Imana izagukura uwo mubabaro. Hari abantu bafite ibibazo bitandukanye cyane byenda kubasaza, ugasanga ngo ngiye kwiyahura, ngo umusore yanyanze. Ugiye kwiyahura se mwene data? Uriyahura arasigara ari muzima? Ijoro ntuzaribona?
uzagibwaho umugayo n'Imana, nta muntu uzawuhimye. Ni ku giti cyawe, uzaba ubyikoreye ku giti cyawe. Reka rero mbabwire rero bene data, nimba Imana yaramaze kugufata ikagushyira mu biganza byayo, nta hantu ushobora kwicikira. Aho uzajya hose izakugaruza amaboko akomeye nk'ayo yakuje Abisirayeli muri Egiputa, ikabakuzayo amaboko akomeye. Ayo ngayo, ayo maboko akomeye izagukuzayo. Aho uzajya hose rero izayagukuzayo. Ayo maboko akomeye uburyo izayagukurizayo ntabwo mbizi. Ishobora kuzayagukuzayo ubabaye cyane, ishobora kuzayagukuzayo uri mu bigeragezo bikomeye, ishobora kuzayagukuzayo cyane. Ikindi kintu nabwira umuntu usa naho yasubijwe, Imana yaciriye akayira, ukagenda ukiryamira ukamera nkaho ushubijwe, ariko hari igihe nawe aka kanya Imana irimo irakwihorera, ukenjoyinga ubuzima uko ushaka, gusenga warabitaye warabiretse, ariko aka kanya ndimo ndavugana nawe aya magambo yumve neza. Ntabwo igihe Imana izagukuraho ako kantu yagushizeho, cyangwa igihe Imana izakwakira ako kantu yaguhaye, mwene data, uzasenga amasengesho nk'ayo mu nda y'urufi. Hari abantu benshi Imana yagiye yinginga kuva kera, ikabinginga, ariko bakagira gute? Bakanga. Ariko uyu munsi wa none bari barasenga amasengesho ameze nk'ayo Yona yasenze ari mu nda y'urufi. Yona yajya gusenga ari amasengesho ari mu nda y'urufi, ntabwo yasenze yishimye, yasenze ari mu nda y'urufi, ahatarebaga imodoka, ahatarebaga abantu, yari ahantu hijimye mu nda y'urufi, kandi hasi kuzimu, mu mazi hasi. Aho ngaho niho yasenga amasengesho y'iminsi 3. Kubera kugira gute? Kubera kutumva no kutumvira Imana. Imana ibarengera uyu munsi wa none. Ndabasaba ngo uyu munsi wa none wewe wari waratakaye ugaruka imbere y'Imana. Wowe utashaka gukizwa ukizwe. Wewe wumva gusenga bikurimo, ariko ukumva umuhate wo kujya gusenga ntukunda. Urukuvuga ngo Satani arimo ararwanya ikimana ishaka kugukorera ku buzima bwawe. Satani arimo ararwanya ikimana ishaka kugukorera ku buzima bwawe. Satani ashaka kugira ngo akurwanye. Satani ashaka kugira ngo akubuze ubugingo. Satani arimo arashaka kugira ngo akomeze akurindagize. Wowe ufite abasore bakwirukaho, reka manze nkubwire, Satani arimo arakurindagiza kugeza igihe uzapfira, ukaba wakwicwa n'impanuka, ukaba wakwicwa n'abarozi bakuroze, ari amashari y'abagenzi bawe, ari amashari y'abo mugendana, ugasanga bagize gute? Barakuroze, barakwishe, urapfuye, ntubonye ubugingo. Icyo gihe Satani barimo gukora kugira ngo akurindagize. Wagerageje kwirwanira, ntago byakunze, washatse amafaranga biranga. Jya kuri Yesu. Yesu araguhereza inzira ugomba kujamo. Yesu aragucira inzira. Yesu arabana nawe. Yesu aragendana nawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahereza umugisha, Imana ibagirire neza, mugende mubone ukuboko kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye gusenga Imana, Imana ibagirire neza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi, turasenza aka kanya kugira ngo Mwami Imana yacu, imbaraga zawe zigaragare ku bantu bawe. Aba bantu bakibaje, uyu muntu ushaka gusenga ariko akabura imbaraga zo gusenga, Mwami Imana yacu umwambika imbaraga. Uyu abantu bari mu bibazo, ubakure mu bibazo bahagazemo, ubaremera amashimwe ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Sengeye abantu bubahijwe rebo, sengeye abantu bugarijwe bugarijwe n'aya madeni na za kredi. Abangaba Mwami Imana yubarengere, aba bafite amadeni y'ubukode, Mwami Imana wacira inzira mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Data mwiza, kubwira isengesho nsenze, kuba warampamagaye ukampamagara kugira ngo mbashe gutabara ubwoko bwawe, ngo mbashe Mwami Imana yacu gukura abantu kwa Satani, mbazana imbere yawe Mwami Imana yacu. Aba bari gushaka urubyaro, ubahereza urubyaro. Nagiye mbibona Mwami Imana yacu, hari abanyujije imbere yanjye babona urubyaro, bamaze imyaka n'imyaniko. Hari ababonye amamariyaje, bamaze imyaka barihebye. Hari ababonye ubucuruzi, bamaze igihe barabuze ubucuruzi. Hari abahombye wongeye gusubiza gukora mu izina rya Yesu Kristo. Hari ababuze ingo, hari abatandukanye, Data wongeye gusubizanya. Data mwiza rero ko uhereye aka kanya, Mwami Imana yacu, buri muntu wese umugirire neza ku rwego ariho, ku kibazo afite, mu izina rya Yesu Kristo. Reka Mwami Imana yacu kuri iri jambo ryawe tuhaboneremo igisubizo, hazagaragara amashimwe katika jina la Yesu Kristo. Kuba dukurikiye Data, bazakuboneraho umugisha, babonera umugisha muri
uri El Shaddai, mu izina rya Yesu Kristo. Murakoze, Imana ibahereze umugisha kandi Imana ibagirire neza katika jina la Yesu Kristo. Imana ibahereze umugisha rero, Imana ibashe kubitaho. Hanyuma aka kanya icyo ndimo kubifuriza ni ukugira ngo muzabone Imana, muzabone gukora kw'Imana, muzabone neza y'Imana, mugende muhure n'ibisubizo by'Imana, kuko ibyo mbabwira ahangaha ntabwo ari ugushakisha. Imana yampamagaye ndimo kubona irimo gukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma rero icyo nabishimira, dufite urubuga dusengeraho rwa El Shaddai ruri kuri WhatsApp. Ukeneye kugira ngo ubashe kujya kuri urwo rubuga, kuko tugiriye umwanya w'icyumba cy'amasengesho, tugasengera ku rubuga rwa WhatsApp, tugaterana ku cyumweru, ku batabasha guterana tukagira umwanya wo gusenga kwa gatanu isaha imwe saa 3 z'ijoro. Aho hose ntabwo uzabura aho twifatanyamo kuri uwo mwanya wo gusenga no kuhamagara Imana mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma kuri urwo rubuga Imana irimo, nabonye mbona Imana irimo kumva abantu, kandi Imana ikabasubirizaho, kandi Imana igasubiza ibyiringiro ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma rero ukeneye kuduhamagara, urebe kuri izo nimero ziri aho hasi zanditse aho ngaho, hanyuma uzaduhamagare tugushyire ku rubuga, ujye ukurikira amateraniro, ujye usenga icyumba. Kwa gatatu tugira icyumba cy'amasengesho, kandi turasenga tukabona Imana iriho gukora imirimo n'ibitangaza. Dufite urubuga rw'urubyiruko kandi duhuriyeho kuri WhatsApp, naho turasenga Imana. Mbonye Imana irimo gukoreraho amakwe, mbonye Imana irimo gusubiza abakobwa, mbonye Imana irimo gusubiza abasore mu izina rya Yesu Kristo. Gusa icyo ngusaba ni ukuza, nimba uje kugira ngo wifatanye natwe gusenga, icyo tugusaba ni ugukiranuka no kutareba ku kintu no kutareba ku bibazo cyane, ahubwo turitunga Imana mu ijuru. Imana izamanura igisubizo cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Dutunga amaso mu ijuru. Imana ibahereze umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.